mbanje kubasuhuza inshuti zacu dukunze kubana kuri igitaramo cya Facebook live. Imana imbaho umugisha. Gukurikirana ubutumwa bwiza ni umugisha, birafasha, birubaka. Ndagira ngo rero dusenge Imana tuze kuganira ijambo riri mu gitabo cy'intwari Yosuwa. Umwanya mutoya yuko amasaha n'ay'ijoro, ariko abafite umwanya dushobora gufatikanya gutarama. Imana rero ibaho umugisha kandi ibagirire neza muri byose. Ndagira ngo rero tuze gusenga, tubone kuganira ibintu bike biri mu gice cya mbere cy'igitabo cya Yosuwa, guhera ku murongo wa mbere ukageza ku murongo wa 9. Muri iri joro rero niho turi buze gufokasinga cyangwa se gushora imbaraga dusangira iryo jambo Imana ihamagara Yosuwa nyuma yo gupfa kwa Mose umuntu w'Imana. Reka rero dusenge kugira ngo umwuka wera amanuke asange buri wese ahari ushobora gukurikirana ubutumwa muri uyu mwanya, ndetse n'uzabukurikirana hanyuma ukuboko k'Uwiteka Imana kube kuri we. Ndetse naje umwuka wera mbe guhishurirwa iby'ubwiru bukomeye bw'Imana, kugira ngo Kristo arushirizeho kwamamara no kumenyekana, ndetse n'Imana yamutumye. Rero Imana ibaho umugisha kandi bagirire neza. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndagushimiye kubwira ijoro, aya masaha meza uduhaye. Hari aho bukeye ku migabane itandukanye, ariko hano iwacu turi ni mu ijoro. Ushimwe ko waturinze aho twasuye hose, ibyo twakoze byose. Nongeye kuvuga ngo tubabarire ibyaha n'ibicumuro. Imitima yacu itekereza byinshi karenga urugabano, amaso yacu areba byinshi bigacumuza, amatwi yacu yumva byinshi bikaducumuza, indimi zacu zivuga byinshi zikageraho ziducumuza. Umwana w'umuntu ni umunyantege nke, ariko ahabwa imbaraga iyo yakiriye Kristo kandi umwuka wera akamuyobora. Uyu mugoroba rero tugiye kuganira ijambo ni iryawe. Reka ubashe kuba umuseriva mwiza, imitima yacu ibashe kuronka icyo ushaka, kandi ubwiza bwawe n'ubuhanga bwawe burushirizeho kwinjira mu mitima y'abantu no guhindura. Uwiteka ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe ari ryo hesha icubahiro hirya no hino mu isi, yuko twe nico waduhamagariye ni ukukwamamaza kugira ngo abantu bakizwe bazinjire mu bwami. Icama ngo isi yose ikizwe kandi yose zinjira mu bwami bwawe. Rero kaze muri iki kibanza, kaze aho bene data baherereye hose ku isi. Ukuboko kwawe gukomeye kube kuri twese, kandi kuturonkere icyo ushaka muri mugoroba, ni mu izina rya Yesu, amen. Ndabashuje rero ku batanzi, nitwa Robert Ezekiel Ruboneka, nkorera umurimo w'Imana hano muri Columbia, Missouri, mu itorero rya Revival Christian Church rikorera mu nyubako ya Blue Ridge Christian Church. Mu by'ukuri nkunze kuza no kubwiriza kuri Facebook, ntabwo ari cyane, ariko iyo umutima ubintumye mpita nza kubikora, yuko mba numva ko hari icyo Imana ishaka gukora muri uwo mwanya ku buzima bw'umuntu runaka ushobora kuba nzi cyangwa se ntamuzi. Kandi tugenda twakira ubuhamya ndetse na message cyangwa se telefone z'abantu bari ahantu hatandukanye, ubutumwa bwiza bugenda bugirira umumaro. Rero si kubw'imfabusa, ahubwo hari icyo Imana ibishaka kugira ngo ikore ku bantu bacu. Rero njyewe yampamagariye gukora uyu murimo, kandi mu by'ukuri iyo mukora numva ari ikintu kiri ku mutima wanje kandi kinejeje, yuko ari Imana yabimpaye kandi yabimpamagariye. Uyu munsi rero ndabiyegereje aho waba uri hose,
turaza gufata umwanya ugeze kugira ngo tusangire ijambo ry'Imana. Imana rero iguha umugisha aho waba uri hose, ukuboko k'Uwiteka Imana Nyiringabo kubane nawe. Ndagira ngo tuze gusangira ijambo narindi vuze mu mwanya muto ushize, riri mu gitabo ca Yosuwa igice ca mbere. Ndasoma ngeze ku murongo wa 9, dukuremo amagambo makeya dushobora kuganira. Rero kaze, kandi Imana ibafitiye byinshi byiza ishaka kubaha muri uyu mugoroba cyangwa se muri iri joro. Nawe rero wisange kandi urushirizeho kugubwa neza, ukuboko kw'Imana kube kuri wewe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ndasoma muri Bibiliya y'uru rurimi mfite. Umutwe w'ijambo uravuga rimwe no kuri rimwe mu gitabo ca Yosuwa. Harabangwa Imana itoranya Yosuwa ngo azungure Mose. No kuvuga ngo Mose yari amaze gupfa, Imana ihamagarira Yosuwa gukora umurimo Mose yari afite wo gushorera Abisiraheli nk'uko Imana yamusanze i Midiyani. Iramuhamagara aja muri Egiputa, ahakora imirimo yose yakoze. Imyaka 40 ishize rero ari mu butayu, azamuka umusozi wa Neba mu mpinga ya Pisiga. Imana imwereka igihugu c'Abisiraheli. Irangije kumwereka igihugu c'Abisiraheli, iramubwira ngo ariko wowe ntabwo uzajabuka Yorodani, ntuzakigeramo. Mose agerageza kwinginga Imana. Imana iramubwira ngo ntibikunda, kubera ko ntabwo werekanye kwera kwanje ku mazi y'Imeriba mu butayu bwa Zini, wewe na Mose mukuru wa na Aroni mukuru wawe. Umunsi Mose akubita igitare gatatu agikubita, avuga ko abwira abantu ngo nibaze we na Aroni babaheza amazi. Ico kintu cababaje Imana kirayirakaza, gituma Mose Imana itamukundira kwinjira mu gihugu ca Kanani. Imutsinda rero Mose aza gupfa mu gikombe c'i Mowabu. Nta muntu wigeze abona aho Mose yahambwe. Bibiliya iravuga ngo ico gihe ca Mose apfuye, Imana niyo yaje kumubikira Yosuwa. Barangije kumubika, Abisiraheli ngo bagize ukwezi kose baririra Mose umugaragu w'Imana, ariko nta wabonye umurambo, nta n'uwabonye igituro ca Mose, kubera ko Mose yari akomeye mu Isiraheli. Yari umuntu Imana yahaye ubutware, imutuma yaramubwiye ngo genda mwene so Aroni azaba nk'umuhanuzi, azaba akanwa kawe, ariko nawe ubaye nk'Imana. Mose yari umuntu Imana yahaye igitinyiro, yahaye imbaraga, yahaye ubutware, yahaye ubushobozi bwo gutegeka no kumenagura imisozi. Bibiliya ijambo ry'Imana irambwira ngo kuva Mose amaze gupfa, ngo mu Bisirayeli ntigeze kuboneka undi muhanuzi ngo umeze nka Mose, ngo wavuganaga n'Imana imbona nkubone. Ni ukuvuga ngo Mose yari umuntu Imana yagiriye neza, wari ufite ubutwari bukomeye, kandi Imana yari yarahamagaye mu gihe gikomeye abasha gukura ubwoko bwa Isiraheli mu Egiputa. Ageze rero kuri Yorodani, Mose amaze gupfa, Imana iragenda ihamagara Yosuwa. Niryo yiri jambo dusomye ngo Imana itoranya Yosuwa ngo azungure Mose. Umva ko ijambo ry'Imana rivuga ku murongo wa mbere. Ubwo Mose umugaragu w'Uwiteka yari amaze gupfa, Uwiteka abwira Yosuwa mwene Nuni umufasha wa Mose ati, umugaragu wanje Mose yarapfuye, none ubuhaguruka wambukane n'aba bantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani, muje mu gihugu mbahaye mwebwe Abisiraheli. Aho muzakandagira hose ndahabahaye, kuko nabwiye Mose, uhereye mu butayu no kuri ruriya ruzi no kuri uriya musozi wa Lebanoni ukageza ku ruzi runini rwitwa Ufurati, igihugu cyose cy'Abaheti no kugeza ku nyanja nini y'Iburengerazuba, nirwo rugabano rwanyu. Nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe, kuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga sinzaguhana. Komera ushikame, kuko uzatuma abantu bazungura igihugu narahiye ko nzaha basekuruza babo. Icyakora ukomere ushikame cyane, kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanje Mose yagutegetse. Tuzayateshuke uciye iburyo cyangwa ibumoso, kugira ngo ubashishwe byose aho uzaja hose. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe,
ahubwo uje ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Mbese sinje ugutegetse? Nuko komera ushikame, ntutinye kandi ntukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzaja hose. Amina. Mose rero twari tuvuze yavukiye mu gihugu cya Egiputa. Igihe yavutse Abisiraheli bari mu kibazo gikomeye cy'uko umwami yari asohoye itegeko ryo kuvuga ngo bice abana b'abahungu bose bavukaga, yuko umwami Farawo wari uhari, uwo mwami ngo ntiyigeze amenya Yosefu. Yosefu ni ukuvuga ngo amateka ya Yosefu na Farawo bakoranye yari atambutse. Haza undi mwami abona Abisiraheli ko bagwira, aravuga ngo ubu bwoko ko buragwira cyane, mu gihe kizaza bazifatikanya n'ababisha bacu cyangwa se n'abanzi bacu, babashe guhindura igihugu, baturwanye igihugu, bagifate bagitwara. None icyaba cyiza nuko aba bantu iki gihugu kugira ngo ntibakagitware, nuko abana b'abahungu boza bavuka bagomba kwicwa. Mose rero avuka muri icyo gihe. Amaze kuvuka muri icyo gihe, umwami yari yaratanze itegeko ku babyaza akazi, arababwira ngo umwana w'umuhungu uzaza uvuka muzaza mumuhotora. Amina. Aho rero amateka ya Mose aja gusa n'aya Yesu Kristo, yuko bombi umwe igihe yavutse n'undi igihe yavutsemo cyari igihe hagiye haba itegeko ryo kwica abana b'abahungu. Mose rero nyina aramurera ngo amaze kuba umwana w'amezi 3, abona ko atangiye kurira abantu bakamwumva, aragenda aramuhisha ahantu mu mazi, amubohera agaseka aramuhisha, ariko hasiga Miriyamu umukobwa we, akaza asigara arinda kwako gaseke ndaco kaba cyangwa se ntawe ugatora. Umukobwa wa Farawo aza kuri urwo ruzi. Ahageze rero yari kumwe n'abagaragu be cyangwa se abantu bari kumwe nawe, arangiza agaseke arababwira ngo nimugende mukazane. Bakazanye bagapfunduye basangamo umwana w'umuhungu. Amenya neza ko uwo mwana w'umuhungu ari umwana w'umuheburayo. Amina. Umugambi w'Imana burya ntawawitanga. Bazica batariho umugambi, bazanyitsa batariho umugambi. Ariko umuntu uriho na target y'Imana, Imana yasetinzemo impinduka z'ibintu runaka mu gihe runaka, nubwo byakomera cyangwa se bikoroha, bigatinda cyangwa se bigatebuka, nta kintu na kimwe cyabasha guhitana ubuzima bwe, yuko Imana iba yaramubitsemo ikintu agomba kuzakora gikomeye muri ico gihe. Burya impinja zose z'Abisiraheli zapfuye zaziraga Mose, kubera ko iyerekwa umwami yari yagize byo kubona ko Abisiraheli bazagera igihe bagakomera, byose Imana yararifashe irirunda muri Mose. Mose ntiyicwa mu duhinja duhotorwa mu bitaro. Mose aja guhishwa mu mazi. Ubundi guhisha umwana mu mazi urumva ni ibintu bifite risiki, imbeho yonyine yakaronje kumwica, ariko Imana imurinda imbeho yo muri ayo mazi. Yuko muri Egiputa uruzi runini ruhaba n'Nile, wasanga ari hafi aho ku nkombe za Nile, ariko Imana imurinda iyo mbeho cyangwa se agaseke ngo kabe muri ayo mazi kabe korohama umwana abashe gupfa. Imana igenda imurinda ibyo bintu. Umukobwa wa Farawo rero ahageze atora agaseke, arangije kugatora aravuga ngo uyu mwana w'umuhungu ni umuheburayo, amwita izina rya Mose. Mose ntabwo ari izina yiswe na nyina cyangwa na se, ni izina yiswe n'umukobwa wa Farawo amaze kumutora. Ibyo bisanga mu gitabo cyo Kuva. Arangije kumutora amwita Mose ngo kubera ko yamutoye mu mazi, akajana iwabo barakarera. Mose rero bamurera ari umuhungu w'umuheburayo, ariko bakimutora Miriyamu yari ku buzamu, arababwira ngo ese none murashaka ko uyu mwana sinabashakira umurera? Uwo mukobwa aramubwira ngo genda umudushakire. Miriyamu aragenda azana nyina. Mose yarerewe kwa Farawo, yaratowe n'umwana w'ubwami,
ariko kandi aregwa na nyina umubyara niwe wamureze. Imana rero ntabwo ibura inzira zo kugirira neza umuntu, nubwo waba mu maboko y'abanzi, nubwo waba mu bihe bishaririye, Imana izigenda igucira inzira abanzi ntibazitahure, baza bazimenya waratambutse, bakabimenya warakomeye, bakabimenya warageze kure, bakaza batekereza ngo iyo tubikora cyane yuko Egiputa yose bishoboka ko yishujije n'abanyegiputa bose ndetse na Farawo kubw'ubuzima bwa Mose umuntu w'Imana, niko Bibiliya izimwita ngo Mose umuntu w'Imana. Amina. Mose rero akura Abisirayeli mu Giputa, abigenza nk'uko Imana yabigenje, arakuragira ishaka, araza akura Abisirayeli mu Giputa, bajabutse inyanja itukura. Ayo makuru benshi barayazi, arabajana bageza mu butayu kure. Aha rero twasomye Bibiliya, aja gusoza rero Imana iramutegeka. Yagiraga umuhungu witwa Yosuwa mwene Nuni. Mu mateka ya Yosuwa, ubusanzwe Mose ahamagara imiryango y'Abisirayeli 12, yarayibwiye ashaka gutuma batasa, aravuga ngo buri muryango ugende umuzanira umuntu umwe. Umuryango rero wa Efurayimu ni umuhungu wa kabiri wa Yosefu, uzana umuhungu witwa Hoseya mwene Nuni. Mose rero bamugejeje imbere abahungu cyangwa se abagabo 12 bari bavuye mu miryango 12 y'Abisirayeli. Mose yatoye nk'umuhungu umwe gusa witwa Hoseya mwene Nuni, amwita izina, aramubwira ngo we guhera none ntabwo ukishishwe Hoseya, wiswe Yosuwa. Yosuwa rero nawe ntabwo ari izina yiswe na nyina na se, ahubwo ni izina yiswe na Mose batuma gutata igihugu, izina ry'akazi, izina ry'ubutwari. Imana iguhamagara, iyo utoranijwe uhabwa irindi zina rishasha. Amina. Yosuwa bagiye gutata igihugu, bagarutse ari 12. Intumwa zose zari zimaze kuvuga amakuru y'incamugongo, abagabo 10. Yosuwa na Kalebu wari uhagarariye umuryango w'Abayuda, abari bo babwira Mose, baramubwira ngo abo bantu twabitegereje ni koko ni banini ni barebare kandi ni abanyembaraga, igihugu cyabo twakigenze, ariko baravuga ngo Uwiteka niba twishimiye ngo abo bantu tuzabarya nk'imitsima, ngo ntibagire ikibakingiye. Bavuga ijambo rikomeye ryo kwizera yuko Abisirayeli bose bari bamaze gucurika iborogo bashaka gutera Mose na Aroni amabuye, bavuga ngo bishakire undi muntu wabaje imbere bagasubira mu gihugu cya Egiputa. Uwo munsi Yosuwa na Kalebu bagaragaza ubutwari bukomeye, bituma baremesha Mose imbere y'Abisirayeli. Imana iravuga ngo mu bwoko kubera ko mungomeye gutya, nzabica umugenda kandi hazinjira mu gihugu abana batoya, usibye Yosuwa na Kalebu, kubera ko bavugiye gukomera kw'Imana n'imbaraga zayo imbere y'Abisirayeli. Kuri uwo munsi nta wundi muntu uzinjira wavuye muri Egiputa, nta wundi uzinjira mu gihugu cya Kanani. Mose rero aje gusoza urugendo, Imana iramubwira ngo uzafate Yosuwa mwene Nuni, ngo umujane imbere y'umutambyi mukuru Eliyazari mwene Aroni, ngo uhamagare iteraniro ryose ry'Abisirayeli, ngo uzafate ku cyubahiro cyawe, ngo ukigabanyirize kuri Yosuwa, ngo kandi uzamusengere nk'umurambitse ibiganza yuko uwo niwe mpamagariye kuzagutsimbura. Mose akora gahunda, ahamagaza Eliyazari umutambyi, ahamagaza Abisirayeli imiryango yose, abakuru n'abato. Mose arambika ibiganza kuri Yosuwa kandi arangiza mugabanyiriza ku cyubahiro. Bivuga iki? Bivuga ngo Yosuwa niwe uzakomeza akazi mu gihe zaba ntakiriho. Ikintu cya mbere Mose yagaragaje kutagira ishari. Mose ntabwo yagiraga ishari ku bantu Imana ihamagaye. Imana ihimbazwe. Ariko ubu ngubu rero umuntu azamutse, hari abandi bamurwanya kubera ko ntibashaka ko azamuka, kandi Imana ari imuzanye, ari nayo nyirikazi, ari ihamagara
aritanga imbaraga, aritanga uburyo, aritanga umwanya, aritanga ahantu, aritanga atere yo gukoreramo umurimo, abantu bakabyanga. Ariko Mose usubiye n'inyuma, yigeze Imana kumubwira ngo afate abantu 70 bazabajane ku ihema ry'ibonaniro, ngo azabasabire, ngo yende ku mwuka umurimo, ngo awubahezeho. Uwo munsi hasigara abagabo 2 mu Bisiraheli mu nganda 168. Arangije kubasabira umwuka uramanuka, n'abarya 2 bari basigaye mu ngando buzura umwuka batangira guhanura. Abantu baza kubwira Mose ngo runaka na runaka nabo basigaye bahanurira mu ngando. Yosuwa abwira Mose ngo baje kubabuza. Mose abwira Yosuwa, aramubwira ngo se nguko urwaniriye Uwiteka Imana, umurwaniriye ishaka, ngo ushama w'Abisiraheli bose bahinduka bahanuzi. Nta munsi n'umwe Mose yigeze agira ishari kubwo abantu Imana ihagurukije gukora umurimo w'Imana. Iyo abantu rero buzura umwuka, iyo abantu buzura imbaraga, iyo abantu Imana ibahamagara, buba bubaye uburyo bworoshe ku itorero no mu buryo bw'ivugabutumwa ku isi, yuko umurimo w'Imana tuguye kuwusharinga, tuwukora turi benshi, kugira ngo ubwami bwa Data burushirizeho kwaguka. Yuko nimba njyewe ndi hano muri Colombia, ntabwo ndi mu yandi masiri yose ya Amerika, aho hose hasaba abandi, no muri uyu mujyi ni hanini hasaba abandi. Iyo twumva rero Imana izamura abantu, ibagirira neza, ibahamagara, ibisarurwa ni byinshi. Niko na Yesu yaravuze ngo watenda kazi ni wachache, mavuno mengi yameiva, watenda kazi ni wachache. Amina. Nawe Yesu aragukeneye kugira ngo uhagarare mu mwanya wawe, ukora icyo Imana yakuremeye mu gihe cyawe cyo kuba, utazicuza, utagifisha umwanya, utagifite uburyo. Nta muntu n'umwe waje muri ubu buzima utariho purpose cyangwa se intego y'Imana mu kumurema, kugira ngo abashe kugira icyo ahinduye, abashe kugira impinduka azanye mu isi, abashe kugira umusanzu w'ikintu cyiza azana mu isi, kivuga ubuzima bwa Kristo, umucunguzi w'abantu Imana yohereje agatanga ubuzima. Uwo Pawulo rero amwandikira Abaefeso aravuga ngo uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana, ariko ngo ntiyatekereje yuko kubana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. Yemera kuza, yisiga ubusa, araganduka mu mugaragu w'imbata, araganduka yemera gupfa urupfu rubi rwo ku musaraba. Nta kindi yashakaga, yagira ngo aduhindure. Kandi arangije gukora akazi kiwe, yaduhaye misiyo y'Imana yamuhaye. Yaravuze ngo ndabatumye ngo kuko Data yantumye. Ubu rero uri intumwa, waratumwe, wabyirengagiza, wobikora bigurutege, ariko hari icyo Imana yagutumye gukora: kwamamaza ubwami bwiwe, kwamamaza ubushake, kwamamaza Kristo umucunguzi, ko ari umwana w'intama w'Imana avuye mu ijuru ibwami. Imana iguhumurisha. Mose rero Imana imaze kumusezerera mu mpinga ya Pisiga ku musozi wa Nebo, aho nababwiye, ageze mu gikombe cy'Imowabu, Mose arangiza urugendo. Amakuru ya Mose y'umurambo wa Mose aza asangwa mu butumwa bwiza mu isezerano rishya. Yuda muri chapitre yiwe niwe wanditse amakuru ya Mose, ko umurambo wa Mose ngo warwaniwe na Mikayeli, marayika Mikayeli, ngo awurwanira na Satani. Ariko ngo Mikayeli ntiyatinyutse guciraho Satani iteka, ngo yaramubwiye ngo Uwiteka aguhane. Uwo munsi bagwaniye umurambo wa Mose. Abisiraheli ntawawurabutswe, ntawawubonye, ntawamuherekeje, ntawamuhana. Bagize ukwezi kose baza baririra Mose, umuntu w'Imana. Mose rero tubibutse ko yanditse ibitabo 5. Yanditse Itangiriro, yandika igitabo cyo Kuva, yandika igitabo cy'Abalewi, yandika igitabo cyo Kubara, yandika igitabo cyo Gutegeka kwa Kabiri. Urasubira ukamusanga muri Zaburi ya 90 na 91. Aho yazavuga ngo uba mu bwishomi bwisumba byose, ngo azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Haravuga mu misozi itaravuka, utarara mu kusi, Uwiteka ico gihe ngo yari ubuturo bwawe.
isengesho rya Mose umuntu w'Imana asengera Abisiraheli akaza avuga ngo Mana utwishimisha ibyishimo bingana n'igihe twababariza. Yaza yibuka imyaka y'uruzerero ya sekuruza Yakobo, akibuka imyaka yabo yo muri Egiputa 430, akibuka imyaka 40 bageze mu butayu. Mose arasenga ngo twishimishe ibyishimo bingana n'igihe twababariza. Sengesho ry'intwari y'Imana. Amaze gupfa rero Imana iraza imubikira Yesu, iramubwira ngo umugaragu wanje Mose yarapfuye, ni wewe paye kuzungura Mose ujabukane aba bantu. Yesu rero azunguruka mu ngando ababwira ngo nimukora amahamba, hasigaye iminsi 3 kugira ngo twambuke Yorodani. Yagiye ivugana nawe amagambo akomeye, yaramubwiye ngo nta muntu n'umwe uzarinduka kuguhagarara imbere mu minsi yose yo kubaho kwawe. Amina. Iyi Imana rero iguhamagaye, iguheza promises, iguheza amasezerano, inakupa ahadi. Imana iguhamagaye izikwereka ahantu ugiye, izikubwira ngo nkujanye aha. Niko yabwiye Aburahamu ngo vi wanyu siga bene wanyu n'igihugu cyanyu nguje mu gihugu uzakwereka. Yiyereka Mose, yaramubwiye ngo ngwino uje gukura abantu banje muri Egiputa, ngo numvise kuniha iminiho banihishwa n'uburetwa bakoreshwa n'Abanyegiputa, ndaguhamagaye kandi muzabakurayo, nico kizakubera ikimenyetso ngo muzagenda muzakorera Imana. Imana rero ibwira Yosuwa ngo aho muzakandagiza ikirenge hose ndahabahaye. Hose ndahabahaye nko kuko nabwiye Mose. Kuko nabwiye Mose aho muzakandagiza ikirenge hose ndahabahaye. Abisiraheli aho bakandagizaga ikirenge hose basembaga abantu, bicaga abantu babarwanije, Imana ikabaheza imbaraga. Muzamumva amakuru y'abami nka ba Siyoni na baho, abantu bagiye bitambika Abisiraheli bakabona imbaraga z'Imana. Iyo umuntu yizeye Imana no mu bihugu by'abandi ahagira ijambo, no mu bihugu by'abandi ahagira gutegeka, ahagira ubutware, ahagira ubudahangara. Iyo yizeye Imana. Pawulo yandikira abantu arababwira ngo nubwo tugenda kaba ngo ariko intwaro zacu z'intambara si nk'iz'abantu, ngo zifite imbaraga zo gufata no gukubita hasi no gufata mbere ngo ikintu cyose cishira hejuru mu kurwanya kumenya Imana. Iyo twizeye rero ntabwo turi abantu babarizwa ko twavuye muri Kongo cyangwa se Samuel, turi abantu bo mu bwami bw'ijuru baza bavuga bikaba bategeka Imana ikabisohoza. Imana rero iramubwira ngo aho muzakandagiza ikirenge hose ndahabahaye. Ngohere mu butayu no kuri ruriya musozi wa Lebanon ukageza ku ruzi runini rwa Efurati, igihugu cyose cy'Abaheti no kugeza ku nyanja nini y'Iburengerazuba, nirwo rugabano rwanyu. Imana ibirabagabiye n'igihugu cy'Abaheti ndakibahaye. Abagabo banebwe bagomera Imana bataza bayihimbaza. Imana izibimura imigabane yabo ikayiheza, ikayigira umwanzi w'abizeye. Yosuwa rero muri Kanani yahasanze amoko menshi, Abahivi, Abayebusi, Abaki n'Abaki, benshi. Ariko Imana imuheza imbaraga zo kubirukana. Yararushira mubwira ngo nzohereza amavubi azobakoma, azabirukana. Iyo wizeye Imana, Imana yohereza imbaraga zirwana wicecekeye. Iza yohereza abasirikare bayo bakarwana. Kuri Farao yohereje inda, yohereje ibike. Tunaposimama kwenye lengo la Bwana na ahadi ya Bwana, Bwana hushusha jeshi lake kutupigania katika vita. Umuntu wizeye Imana
uzoza umutinya, uza umugendera kure, uza umubaha, tukamuhararire. Ateye ubwoba. Niwo muntu gusa utinyitse, umuntu uza wizera Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Aramubwira ngo nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe. Burya umuntu iyo yiringiye Imana, yizeye Imana, ari mu mugambi wayo, ntawaguhagarara imbere. Nubwo baba bami cyangwa abatware, abakomeye n'aboroheje, imbaraga z'ubwami bw'ubuperesi, abapfumu n'abakonikoni n'abarozi, Imana izibica mu inzira, ikabihota, ikerekana ko ari igushoreye, ko ari igufite umugambi, ko ari ikujanye, kandi ifite icyo ishaka kukugeza. Ntawushobora. Niko n'abaririmbyi bavuga ngo ntawushobora kurogoya umugambi wawe, Mana urakomeye. Niko nayo yavuze, yarayibwiye ngo Mana ngo nzi yuko ushobora byose, ngo ntagishobora kurogoya imigambi yawe yose. Habe n'akantu gato mu mugambi w'Imana ntawushobora kukarogoya. Dawudi rero ayandika muri Zaburi ya 23 aravuga ngo nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Fimbo yako na kweli vyanifariji. Aramubwira ngo nta muntu n'umwe Yosuwa uzarinda kuguhagarara imbere mu minsi yose yo kubaho kwawe. Mu bihugu by'abana Yosuwa aho yaciye kuri Yorodani, bajabuka bagera za Yeriko irariduka, barakomeza urugendo. Yosuwa afata igihugu cyose arakizungura, agaburira Abisiraheli bose, abantu bose abaheza gakondo yabo, arayibatuza. Kandi mwibuke ko Yosuwa yari uwo mu rubyaro rwa Yosefu, ku muhungu we wa kabiri witwa Efurayimu. Ni ukuvuga ngo Yosefu yabanjirije Abisiraheli muri Egiputa, ajanwa agurishijwe. Ariko kandi mu igaruka ryabo, uwo mwana wo mu rubyaro niwe Imana yahaye ijambo n'inkoni ryo kubagaburira igihugu, ari ubayoboye. Araga abana biwe Yakobo, ageze kuri Yosefu, yaravuze ngo Yosefu mwana wanje, ngo urazamutse, ngo umeze nk'igiti cyasunze ikike. Aravuga ngo bamugira iby'urugomo, ngo ariko amaboko ye ngo ntarakabangukira guhora cyangwa se kwihora. Aravuga ngo kuri Yosefu ngo niwe zingiro rya bene se. Kuri Yosefu amusabira umugusha ukomeye. Niyo mpamvu Yosuwa yahawe kandi kugaburira Abisiraheli igihugu bagarutse. Mose yari uwo mu muryango wa Lewi, ariko atanga Imana ihamagara uwo mu muryango wa Efurayimu wa Yosefu abari ugaburira igihugu. Kandi Yosefu Bibiri iravuga ngo kwizera niko kwatumye Yosefu ngubwo yaragiye gupfa, ngo yibuka gukurwa kwa Abisiraheli muri Egiputa, ngo ategeka iby'amagufwa ye. Ni ukuvuga ngo binjiye mu gihugu cya Kanani bafite amagufwa ya Yosefu. Intwari z'Imana zirakomeye. Iravuga ngo kuko nabanaga na Mose niko nzabana na. Buriya Mose yari umuntu ushuditse n'Imana mu buryo bw'igitangaza. Niwe gusa wagize amatsiko yo kureba Imana, arayinginga arayibwira ngo Mana, ubu none ndashaka kukureba n'amaso yanje, tubonana. Imana iramubwira ngo umuntu ndebeshe, nta muntu wandebesha aya maso wowe. Ariko ngubu bisabye imurangira ahantu hagarara ngo hagati y'ibisate by'amabuye, Imana ngushiraho ikiganza ngo kugeza igihe yatambukiye Imana. Ikuraho mu kiganza, Mose ngo abona nk'ahima mu irugu. Yasubiye mu Bisiraheli ahakayangana. Imana arabwira Yesu nguko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Mwene data, niwizera Imana, nukorera Imana n'umutima utaryarya, mu gukiranuka, mu guca bugufi, mu bwenge bw'Umwuka Wera, mu rukundo rukomeye, Imana izabana nawe kuko yabanaga na Mose.
ibisamateka ntibyashize. Ayandika Yakobo mu gitabo ciwe yaravuze ngo erega Eliya nawe yari umuntu nkatwe, urya wategetse ko imvura imara amezi 3 imyaka 3 n'amezi 6, nawe ngo yari umuntu nkatwe. Zambaraga bwa bwiza kwa gukomera kw'Imana ni kwa kundi na bugingo n'ubu. Imana ibwira Yosuwa rero nguko nabanaga na Mose umugaragu wanjye niko nzabana nawe. Yosuwa yarazi Mose kurusha abandi b'Isiraheli, yuko aho Mose yajaga muri za gahunda ni Yosuwa wajanaga nawe, ndetse no ku ihema ry'ibonaniro yinjiraga mu ihema ngo ubwiza bw'Imana bukamanuka, ingingi y'igiciga ikamanuka igahagarara mu muryango w'ihema. Mose ngo akinjira akavugana n'Imana, yasohoka Yosuwa niwe wasigaraga. Yaje kubonana n'Imana ku musozi, Yosuwa ngo akajana nawe akabeta mu ibanga ry'umusozi. Yosuwa yarazi imbaraga z'Imana. N'umunsi ava ku musozi afite amabuye yanditseho amategeko, Yosuwa niwe bari kumwe. Mose ngo yumva urusaku, aramubwira ngo ko numva urusaku, kandi Abisirayeli ntibatewe. Yakubise ibisate by'amabuye hasi, Yosuwa niwe bari kumwe. Yosuwa yari yarabaye train, yari yarigishijwe, yari yaratojwe, yagendanye na Mose umugaragu w'Imana, yari yaratojwe. Imana rero iramubwira ngo uko nabanaga na Mose Yosuwa niko nzabana nawe. Kubera ko Yosuwa yarazi inzira z'Imana. Bibiliya iravuga ngo Imana yigishije Abisirayeli ngo yaberetse imirimo yayo, ngo ariko ngo Mose ngo yamweretse inzira zayo. Mose yarazi inzira z'Imana, ariko Abisirayeli ngo bagiye babona imirimo gusa, ibitangaza, ariko Mose w'Imana yamweretse inzira zayo. Nguko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Ngo sizagusiga. Mwene data, Imana nimba yaraguhamagaye, nimba Imana ariyo yaguhamagaye, ntizagusiga. Ibyo yabisubiyemo ihayibwira Isiraheli mu buhanuzi bwa Yesaya, iravuga ngo sinzagusiga, sinzaguhana. Uzaca mu mugezi tuzagutembana, uzaca mu muriro tuzasha, kuko ndi Uwiteka Imana yawe. Ahira mubwira ngo sinzagusiga. Yosuwa, mu ntambara zikomeye nzaba ndi kumwe nawe, mu bihe bikomeye nzaba ndi kumwe nawe. Niyo mpamvu Yosuwa yagezaho atripota ibihe, ari ku rugamba arwanya abanzi babo. Abwira izuba araribwira ngo hagarara, arahindukira abwira ukwezi arakubwira ngo nawe hagarara, kugira ngo mpore abanzi bacu kugeza marangije. Kubera ko Imana yamubwiye ngo nzabana nawe, uko nabanaga na Mose umugaragu wanje niko nzabana nawe. Iyo uri kumwe n'Imana uzutegeka ibintu bigakunda, uzubwira ibintu bikumva, n'ibihe bizabyumva, ibitagira amatwi bizabiyagira bikakumva. Aramubwira ngo sinzagusiga, iwe kwa amani ama kwa vita sitakuacha. Ijambo rya kabiri, sinzaguhana. Sinzaguhana ni ukuvuga ngo nugera mu bikomeye ntabwo uzambura. Sinzakwirengagiza Yesu, nuzaba uri mu ntambara hari ibintu bikugoye cyangwa se bikugwana, ntabwo sinzakwirengagiza. Aho nawe uzagaragaza imbaraga zanje. Niyo mpamvu yageze za Yeriko, Imana ikamuheza gahunda yo kuzunguruka Yeriko, ikazirituka nta kintu bakoze, umuntu akazayinjiriraho ari. Kubera Imana yaramubwiye ngo sinzaguhana, na Yeriko irimo. Imana yacu yabwe icubahiro, Imana yacu ishimwe cyane. Imana iragukunda, Imana ikwitayeho, zikugirira neza umunsi ku wundi. Ushatse watahura ineza y'Imana ku buzima bwawe. Igihe niki, umunsi n'uyu wo gutahura ineza y'Imana ku buzima bwawe. Turaganisha ku musozo. Imana iramubwira ngo ukomere ushikame, yuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye basekuruza abantu. Iyo umuntu ari umunyembaraga Imana imuhamagaye,
aza ashorera abantu, aza binjiza muri destiny zabo, mu cyo Imana yavuze ku buzima bwabo. Iyo Imana iguhamagaye ibiguhaye abantu ugomba kugirira umumaro, abantu ugomba kwinjiza mu mbaraga, abantu ugomba kwinjiza mu bujutsi, abantu ugomba gushitsa mu migisha yabo, abantu ugomba guhesha ibisubizo byabo, abantu ugomba kugomororera imigezi yabo yafunze. Kakurya Elisa yageze muri wa mudugudu, baramubwira ngo amazi yahahantararura, inkiyo ziyanyoye ziraramburura, abagore barasuka inda, ibintu byarapfuye byarakakaye. Elisa arababwira ngo munzanire imperezo nsha, munzanire n'umunyu. Aja mu isoko y'uruzi ngo ahaminjira umunyu, ngo guhera ibintu biba bizima. Kubera iki? Iyo Imana iguhamagaye ibikugize umugisha w'abantu. Ingumba zikwiriye kukugirira umugisha zikabyara, abarwayi bagomba kukugirira umugisha bagakira, abari mu bukene bagomba kukugirira umugisha imiryango y'ubuzima igakinguka, abaswa bagomba kukugirira umugisha bakabona ubwenge, abari mu mwijima abapagani bagomba kukugirira umugisha bakamurikirwa n'umuco w'Imana isumba byose, ukabahesha kwinjira mu migabane yabo. Intwari nta kindi zimaze keretse gukura abantu aho bari bafungiye bakabashiraho babasha kuja mu midondezo, cyangwa se mu bwigenge, mu burenganzira bwabo, aho ahagutse, aho nabo boshima bovuga imbaraga z'Imana. Aramubwira rero ngo zaguhesha kugeza aba bantu mu masezerano, kuzungura igihugu narahiye basogokuruza abantu Aburahamu na Isaka na Yakobo. N'imbaraga Imana iheza abantu bizeye kwinjiza abantu mu masezerano yabo. Uyu mugoroba Imana ikwinjize mu masezerano yawe, uyu mugoroba Imana ikwinjize mu mbaraga zawe, uyu mugoroba Imana igucira inzira aho atari inzira, uyu mugoroba ibyari bigufunza amaso byatuma gutareba imbere bikuva imbere biguheza inzira, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti niringira. Imana rero iguhamagaye ibiguhamagaye kuba igisubizo cy'abantu runaka, kugira ngo babone Imana, bahimbaze Imana, bave mu bibaremereye, mu bibarwanya, mu bibasikamiye. Imbaraga z'Uwiteka Imana nyir'ingabo zigakora imirimo n'ibitangaza. Ariko kondisiyo ngo uzitondera amategeko yose wasigiwe, wategetswe n'umugaragu w'Imana Mose, kugira ngo ugire imbaraga n'ubutware n'ubushobozi no gutegeka no kwamamaza bigakunda, nuko witondera amategeko yo muri iki gitabo, nuko witondera ijambo ry'Imana. Yesu yavuze ijambo mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 14 umurongo simwibutse aravuga ngo umuntu nankunda ngo azitondera ijambo ryanje, ngo data azamukunda, ngo tuzaza ko ari, ngo tugumane nawe. Hariho kondisiyo. N'Imana niko yabwiye Yoshua ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko tukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo uje ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Nshuti yanjye muvandimwe, impamvu hagenda hagaragara integeke cyangwa se hakagaragara gusubira inyuma ni ukutita ku ijambo ry'Imana, ni ukutita ku buhanuzi buri muri iki gitabo, ni ukutita kuri iyi kataloge itubwira hejuru y'inzira y'ubwami. Umuntu akabaho yarize aza asoma, yarasomye, ariko ndasoma ibyanditswe ngo amenye ubushake bw'Imana. Erega ibindi byose dusoma bizashira. Muri hii yaravuga ngo neno litasimama, ya ulimwengu yote yatapita, lakini neno litasimama. Kandi ibindi byo Yesu Yohana yamwanditse mu gice cya mbere mu butumwa bwiza bwe, yaravuze ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi ngo jambo we yahoranye n'Imana, ngo ibintu byose niwe wabiremye, kandi ngo ntacaremwe kitaremwe nawe. Uwo niwe jambo, ni iri jambo ry'Imana, ni Kristo washizwe mu byanditswe. Uzitondera amategeko yose,
ndabizi ko muri mu bihugu bigoye, ibihugu bikomeye, mwateye imbere, mufite ibintu byiza byinshi Imana yaborohereje kuri bimwe byinshi kugira ngo mubashe kubaho, mugere ku byo mwifuza byinshi mu buzima bwanyu. Ariko kandi muvandimwe, uza wibuka ko ibi nabyo ari iby'igihe gito. Paulo yandika mu gice cya 8 yavugaga amakuru y'umwuka n'aya kamere, arangije ageze hepfo aravuga ngo menya yuko umubabaro muri iki gihe utagereranywa n'ubwiza tuzabona. Ibi tibigereranywa kuba muri Amerika no muri Canada na Australia, gutwara indege n'imodoka, kugira amafaranga menshi, kugira umugore mwiza n'umuryango munini n'abana benshi beza, no kwiga cyane, no kugira amadiplome akomeye, no kwicara ku myanya y'abakomeye. Tibyogereranywa n'ubwiza tuzabona mu ijuru. Niyo mpamvu Yeremiya yaza yerekwa aravuga ngo kandi iyo nzira ngo izitwa kwera, ngo abanduye imitima ngo ntibazayicamo, ngo ariko umuntu nubwo yaba ari umuswa wizeye Imana ngo uwo ngo utazayiyoba. Ikidufasha rero kuba mu bubyutse ni ukwirinda icyaha. Ubu mfite ijambo, mfite teme yo kwirinda, niyo nandikaga ijoro ry'ejo, ndayifite hano. Kwirinda, umuntu wese agomba kwikorera uburinzi, ukarinda umutima wawe. Niko yanditse mu Migani, ngira ngo nibice n'umurongo wa 20, nimba atari na 3 ni na 4, yandika Salomo aravuga ngo rinda umutima wawe, ngo kuruta ibindi byose birindwa. Apana ijisho, apana ugutwi, umutima iyo utokoye ubuzima bw'ubwangiritse bw'umuntu. Ibyaha biritugatuga, Satani arabizana. Ubusambanyi bureze, niko Yuza yaririmbye. Isi irarabije uburabyo bureze, irampamagara ngo ngende sorome. Nubwo burabije kandi ari bwiza, nzi ko ari ubw'igihe gito bukuma. Ubusambanyi bureze, ubujura bureze, ubwicanyi bureze, ubugome bureze. Biradukwiye rero ko tugaragaza ko turi mu buzima bw'umwuka. Paulo rero yandikira Abagalati arababwira ngo imirimo ya kamere iragaragara. Ikintu cya mbere ni ikintu cyitwa ubusambanyi. Aravuga ngo ni ubusambanyi, nico namba 1, kuramya ibishushanyo, gusenga ibishushanyo, kuroga, kwirema ibice, kugambanira, ibyo byose. Aravuga ngo ibyo ngo nababwiye kera yuko bene ibyo, abakora bene ibyo batazaragwa ubwami bw'Imana. Nubwo twageraho twidagadura tukibwira ko mu by'ukuri turi mu mahoro, tunezerewe, twakora ibyo dushaka byose. Ubu nyine umukristo abantu benshi bavuga ko ngo n'injiji wangu asa biriya ngo uracabyitaho. Injiji ni izitazi Kristo. Hata kama uwe msomi, kama hujamwamini Yesu, injiji. Yuko biriravuga ngo kumenya Uwiteka niryo shingiro ry'ubwenge, kandi ngo kuva mu byaha niko kujijuka. Iyo umuntu rero avuga ngo yarize ngo arasirimutse ariko atarajijuka, atarava mu byaha, iyo ni injiji yo kugirirwa imbabazi nk'abandi bose. Imana ihabwa icubahiro. Icyacu ubusambanyi abantu ntibagishaka ko kigikorwaho, bagishize ku ruhande, baracubakira bakigira muheshimiwa. Gihabwa itebe, abantu baragikora, abashumba baragikora, abarinzi baragikora, abantu b'abanyamasengesho mu bayumbe baragikora, bavuga butumwa baragikora, abantu
ntawe ushaka gukora kuri iyo point. Imirimo ya kamere iragaragara. Icyambe ni ubusambanyi. Kandi bubaho mu buryo bwinshi. Wasambana mu magambo, kuri telefone, wasambana kuri WhatsApp, wasambana kuri Facebook, wasambana mu biganiro, wasambana mu byo ureba, ama video ukurikirana kuri YouTube channel, ibyo wirirwa usacinga, wasambana ubishize mu bikorwa. Yuko Yesu yaravuze ngo niwifuza gusa ngo uzaba ubikoze. Imana itubabarire kandi Umwuka Wera aduhishurire icyo gukora tukizera Kristo umwana w'intama w'Imana. Niko Paulo yavuze rero, aravuga ngo nabambanywe na Kristo, ngo ariko ndi ngo nyamara sinjuriho, ni Kristo uriho muri je. Imana rero ibwira Yosuwa, iramubwira ngo uzitondera aya mategeko ari muri iki gitabo, tukarorere kuyahamisha akanwa kawe. Bene data, tuzirikane ibyanditswe kandi tubivuge, tubibwira abantu, tuvuge kwizera kwacu, tukubwira abantu imbaraga zacu, tuzibwira abantu imirimo Imana yakoze, tuyibwira abantu, dusome ijambo turisobanurira abantu, abantu binjire mu mbaraga basobanukirwe ukuri. Niko Yesu yavuze ngo nimumenye ukuri, ukuri kuzababatura. Kuba mu idini ntabwo ari kuba mukuri. Kuba mu itorero ryitwa worship center cyangwa se irindi iryo ari ryo yose ntabwo ariko kuba muri Yesu. Wakwicara mu kidini ariko utari muri Yesu. Yesu rero uwamumenye ni Umwuka acumbikamo kandi akamubwira n'ibyo yirinda. Sanga abantu birata bashumba, nsengera kwa runaka, nsengera kwa runaka, ukagira ngo none uwo ni Yesu waje uri hano ku isi. Oya, si ibyo. Ni ukwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Amatwara ye masha y'Umwuka Wera akaba mu buzima bwawe. Umwuka akaza kuyobora, akavugira muri wowe, akagukoresha ibikomeye, ibitangaza n'ibimenyetso bigakurikirana n'abizera kuko Yesu yabivuze. Yesu yaravuze mu muntu nanizera ngo muzakora n'imirimo iruta iyo nakoze. Dufite power, dufite uburenganzira, dufite imbaraga zo gukora ibiruta ibyo Yesu utakoze mu gihe twizeye, turi mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Gusenga ibishushanyo no kuroga. Kuroga nako kubamo kandi zitandukanye. Hari abaza baroga bakoresheje amashara n'ibiti n'ibyatsi batoye aho kuri takataka. Abandi baza baroga mu magambo, imigambi yabo, indimi zabo, bakaroga abantu, bakabakomeretsa imitima, bakayishenjagura amagambo mabi. Bibiri iravuga ngo mubwire abantu byururutse imitima. Uko ubonye uburyo muvandimwe uzubwira umuntu ijambo ryiza rimwubaka, rimuzamura, rimuhesha ubuzima, rituma atahura urukundo rukomeye rwa Kristo Yesu. Matayo ku gice cya 5 yaza avuga amakuru, aravuga ngo turi umudugudu ngo wubatswe mu mpinga z'umusozi utabasha kwihisha. Aravuga ngo se ninde wakongeza intonga ngo namara wakongeza itabaza ngo aritwikirize intonga aho kurishira mu gitereko cyaryo ngo rimurikire abari mu nzu bose. Rero turi umuco w'isi, abatubonye bagomba kubona Imana, abo tuvuganye bagomba kubona Imana, abo duhuye bagomba kubona Imana, abo duturanye bagomba kubona Imana, abo dusengana bagomba kubona Imana. Everywhere aho turi hagomba kugaragara ko hari ubwami bw'Imana bubasha gukiza ubuzima bw'abantu. Amahoro y'Uwiteka Imana abe muri mwe. Imana iramubwira ngo se sinje ubigutegetse, nuko komera ushikame. Kubera ko ari je ugutumye Yosuwa, komera ushikame, tutinye kandi ntukuke umutima. Nubwo kuyobora Abisiraheli wabibonye kuri Mose ko byari bigoye,
kibigutera ubwoba ngo ukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzaja hose. Mwene data, ndabizi mu muhamagara Imana iguhamagaye hariho ibicantege, hariho abantu baca intege, hariho imbaraga z'umwijima zikwitambitse, hariho byinshi biguhagurukiye, nawe hari igihe uvuga ngo ahari wabivamo. Niko n'umuririmbyi yavuze ngo anyura mu isayo gahinda gasazi, ngo amajwi menshi akazamubwira ngo atahari wabivamo. Ariko ijambo Imana zivuga ngo tukuka umutima, ndi kumwe nawe, ndagushoboje. Nubwo abantu babona ko utabishoboye, nubwo abantu babona ko ntaho uzagera, nubwo imbaraga z'umwijima zikwitambitse hirya no hino, Imana iri kumwe nawe. Iyo aguhamagaye, niko Pawulo yanze, aravuga ngo yatangije umurimo mwiza muri twe, ni nayo izawusoza ku munsi wa Kristo Yesu. Uri uw'agaciro, urakomeye, Imana iragukunda, niyo mpamvu yakuremye. Ntabwo Imana yakuremye kuba umutako w'abantu, oya. Ntabwo yakuremye kubera ko ababyeyi bawe bari babuze umwana bari bamukeneye, oya. Ulikuwepo hapo awali katika fikra za Mungu kwa kumuumba mwanadamu. Umunsi Imana itekereza kurema umuntu, ikabanziriza kuri Adamu, nawe ico gihe kera design yawe, ishusho yawe yari mu mugambi w'Imana. Dawudi rero arabitahura, arandika aravuga ngo umuntu ni iki kumwibuka, cyangwa se umwana w'umuntu kumugendera, ngo washatse kumugira nk'Imana rurema, ngo haburaho hato cyane. Ngo washatse kumugira nk'Imana rurema, haburaho hato cyane. Umuririmbyi aravuga ngo nubwo ntari nkwiriye mwana, waranzahuye, ngo mbwira mwami wanje ikintu cyatumye unkunda. Umuntu ni iki kumwibuka, cyangwa se umwana w'umuntu kumugenderera. Urakomeye, uri mu mugambi w'Imana, imfatiro z'isi zitarashirwaho, ibintu byose bitararemwa, Imana yakugize mu mugambi wayo. Ibyifuzo byayo kuva kera kose kwari ukuzabana n'umwana w'umuntu. Uri uwanje mukunzi wanje we, uri umukwe naje nkakubera umugeni. Urukundo nkunda mwami wanje we, narugereranya n'iki muri iyi si. Nico catumye utanga umwana w'ikinege, kugira ngo acungure amahanga yose. Intambara ucamo mu muhamagaro wawe, intambara ucamo mu buzima bwawe, uzumenya ko Imana iri kumwe nawe. Imana ibihawe kugira ngo ntutinye, tukuka umutima. Turi kumwe nawe muri uyu muryango wawe, muri aba bana bawe, uyu mugabo wawe, uyu mugore wawe, izi activite zanyu, ubu buzima bwanyu, business zanyu, iyo mubikora mugendera ku byanditswe, muhimbaza imbaraga z'Imana ishobora byose. Imana iziba mu byanyu ikagenda ibaramira mu bikomeye, mu byago no mu makuba, ikababera imbaraga zibakomeza, ikazibasika umutima, ikabarwanirira, igakubita intambara z'iburyo, igakubita iz'ibumoso, igakubita iby'imbere, igakubita iby'inyuma. Yaravuze ngo zatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Nshuti yanjye, turashoje. Imana ibagirire neza, Imana ibaha umugisha, Imana ibitaho, Imana ibagirire neza, Imana ibavubira imvura y'umugisha wo mu ijuru. Imana ibasubize ibyari batsikamiye ku bitugu byanyu, ibihe bisharira byanyu mu buzima bwanyu, mu miryango yanyu, muri activite zanyu mwageragezaga gufata ntimugire icyo mufata. Imana ibikubita inyundo muri uyu mugoroba, bihinduka ibisubizo mu izina rya Yesu. Iri joro rimere nk'ariya Moridekayi yaraye ku irembo ry'ubwami, ariko ngo buce Hamani azinduka muzungurukana umurwa, agenda avuga ngo dore uko Uwiteka uwakunda, uko aje amugenzereza. Buce mu gitondo iwanyu havuga impundu. Niko yanditse Dawudi muri Zaburi, aravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko mu gitondo impundu zikavuga. Ndagira ngo Uwiteka azane ibihe by'impundu iwanyu, ibihe by'ibyishimo, ibihe by'amahoro, ibihe by'ubutsinzi.
ubyakire bibi byawe mu izina rya Yesu. Wowe ukurikiranye ubutumwa cyangwa uzabukurikirana, ubyakire bibe umugabane wawe muri aya masaha mu izina rya Yesu. Amahoro y'Umwami Imana na Yesu Kristo abe muri mwe. Turashoje mbabwira ko mu by'ukuri tubwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo bufashe imitima y'abantu habe impinduka zikomeye. Niyo mpamvu dukoresha ibyanditswe byera kugira ngo tumenagure imigambi y'umwanzi Satani. Abantu bizera Imana, bizere n'uwo Imana yatumye. Uyu mugoroba rero waba ufite ibyifuzo, twafatikanya kubisengera. Wanandikira inbox tukabasha kuvugana, ubaye ufite ibyo wifuza kumenya cyangwa gusobanukirwa kubw'ibyo tubwiriza, ndetse no gusangira ibyifuzo kugira ngo dusenge Imana igirire neza ubuzima bw'abantu. Ariko Imana irakubwiye ngo tutinye kandi tukuke umutima yuko Imana iri kumwe nawe. Mu bikomeye Imana izabyorosha, mu kidaturwa Imana izahagutuza, ahadatemba imigezi Imana irahatembesha imigezi, ibyari bikakara Imana irabigira ibyorosha, yuko Imana ariyo yaguhamagaye, ariyo yagutoranije, ariyo yakuremye kandi gufitiye umugambi mwiza. Icy'ingenzi tuvuze ni iki? Ni ukwitondera ijambo ry'Imana. Icyo ijambo ridusaba tukagikora. Umwuka wera abarariye n'ibyanyu n'abanyu muri iri joro. Murakoze. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Mwari kumwe na Robert Ezekiel Ruboneka kuva hano muri Columbia, Missouri. Amahoro y'Uwiteka Imana abe muri mwe. Reka nsenge rero dusoza, amasaha agiye. Bakoze rero bakurikiranye ubutumwa bose kwihangana umwanya wose twafashe. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Uwiteka Mana Nyiringabo, urakomeye, uri umutambyi nemera, uri ingabo inkingira. Ubwiza bwawe bwamenyekanye hose, amoko n'indimi n'imiryango baraguhimbaza. Iri joro twari dutaramye hano ku murongo wacu wa Facebook, n'uburyo bwiza waduhaye bwo kubwiriza ubutumwa ku bantu bari hirya no hino ku migabane y'isi. Kandi twagiye tubona imbaraga zawe, ukiza imitima y'abantu, ukiza imibiri y'abantu, ukiza ibitekerezo by'abantu, ubakura mu kigoyi c'umugoyi ukabashira ku musozi w'umudendezo cyangwa se ahagutse. Reka ubwiza bwawe bubasange iyo bari. Ni wowe uzumenya ibikwiriye abantu n'intambara bagenda bacamo. Ndakwingiza Uwiteka Mana Nyiringabo ngo wibuke abadamu, wibuke abagabo, wibuke abasore cyangwa se abakobwa b'inkumi bakurikirana ubutumwa bwiza cyangwa se abana bato, bubagirira umumaro. Ubarwanirira intambara zo mu buryo bw'umwuka, ubarwanirira intambara zo mu buryo bw'ubuzima bwa minsi yose. Ibitero umwanzi abagabaho ubikubite bitsindwe, bazirikana imbaraga zo gukomera kwawe, yuko ari wowe utuhesha kuba amahoro kandi ari wowe uturinda. Niko Dawudi yavuze ngo iyo Uwiteka atari urinze umudugudu abawurinda babera amaso ubusa, kandi ngo iyo atari we wubatse inzu abubaka baruhira ubusa. Uwiteka, reka ugaragaze icyubahiro cyawe, ugaragaze ineza yawe mu bana bawe, urukundo rwawe rwinshi, amaboko yawe akomeye. Ubatabara abarwayi bakize, abafite intambara mu bukungu bwabo ubakize, ababuze imirimo uyibahe, abafite ibibazo bitandukanye ubabere igisubizo, abafite ibibazo by'ubugumba ubaheze urubyaro, babashe kumera nka Ana bashima izina ryawe rihambaye. Data, ndetse n'ibihugu bibuze umutekano ndabisabira biri mu gihugu cyacu n'akarere kacu, ngo ubyibuke. Amoko arengana uyarenganure, wibuke abantu bafungwa barenganye ubashe kubagirira neza kandi ubagereho. Wibuke abarwayi aho bari mu bitaro hirya no hino ku isi n'abarwariye mu mazu yabo, ikiganza cyawe gikiza kigere ku buzima bwabo. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo, kubw'uyu mwanya n'ikigenda bigushimiye, kandi taba ari twe ahubwo izina ryawe ari ryo rishyirwa hejuru. Yesu, ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amina. Yesu abahe umugisha. Tuzongera rero tubonane undi munsi Imana izaducira inzira. Ntabwo ngira schedule yo kubwiriza kuri Facebook, ahubwo mbikora iyo hari icyo umwuka mbatiye kuja gukora, kandi bigahurirana nuko mfite umwanya wo kubasha kubikora. Rero Imana ibahe umugisha. Ndabakunda kandi ndabazirikana yuko muri inshuti zo ku mutima. Icyama mu isi yose ikizwe tuzaraga mu bwami bw'Imana. Ababi n'abeza bose ngo bahindukirire Kristo. Twese hatabuze n'umwe Satani azagende kapa.
twese tuzinjira mu bwami bw'Imana. Ico nico cifuzo canje, n'iryo sengesho, kandi niwo mugambi w'Imana mukure mu muntu. Imana ibaho umugisha kandi bagirire neza. Murakoze.